Hi guys! Twongeye kubiyegereza n'ubundi twagarutse, harimo bamwe muzi, harimo n'abandi mutazi b'abashitsi, ariko n'ubundi amaherezo turivuga. Mu muco wacu ni ukubanza tukivuga mbere y'ibintu byose. Rero n'ubundi tunabibutsa gukora subscribe. Umuntu utarakoze subscribe mbere, n'ubundi yibuka akore subscribe. Mugomba kwivuga. Sawa, nta kibazo, njyewe ndi Ikinyamurenge cyane, ariko mwibwirane, urakoze kunkosora. Tugiye kwibwirana, abatatuzi batumenye, abatazi abashitsi dufite babamenye, hanyuma tuze gukomeza n'ibindi, kuko muri kubibona hano. Reka mbanze mbabwire amakuru hano. Icyatuzanye ni game. Do guys, hariho ifu, hariho n'umunyu. Noneho hari umuntu ugiye kutubaza ibibazo, utsindwa ikibazo. Tugiye kumenya ngo umuntu ashoboye gusubiza ikibazo mu masegonda 10. Ubaye utagishubije muri ayo masegonda 10, uremera igihano kimwe muri ibi byombi. Utemeye ko bagusiga ifu, uremera kurya umunyu. Hano hari akayiko, uremera urya umunyu. Rero iyi game tubaye ikaze, muze kubana natwe, ariko uyu mwanya reka tubanze duheze abantu bibwire abadukurikiye, hanyuma tuze gukomeza nyine. Muze kureba abajya imyunyu, abaza kwisiga amafu, murabibona. Tubahaye ikaze, murayikinge, musharinge byose. Murakoze. Of course, reka twese ngira ngo twiyakiriye hano, buri wese ngira ngo tugiye kugira ngo tube twakwibwirana abatatuzi, niko yatangiye avuga. Buriya reka duhere kuri iyi nkumi yibwirane, nirangiza tuje kuri iyi ngiyi, niturangiza tuje kuri uyu mupapa. Sawa. Okay, nitwa Vuga cyane. Vuga wisanzure, ukera watinye amafu. Ikaba afite ubwoba. Afite ubwoba Kandi ko ndabona bw'ifungura. ko ndabona iwe tumusiga. Kandi turayikomeka. Uri kubona? Oya, si ba. Nta kibazo, amahirwe. Wifitiye icyizere. Okay, Ni ukuri. Nitwa Jolie, ndi umusama, ndi umwishwa na byinshi, yeah. Nanjye nitwa Munyurwe, ndi umusita, umwishwa w'Abahinda. Ngira ngo abantu benshi baranzi, ubu ni ubwa kabiri kugaruka. Fiti yanje. Sorry. Ni ibiryo se? Baranakugaburira. Hari ibiryo by'igitangaza. Uyu munyu wose ni Nanjye uwawe. banyita Uyu yose ni wowe. Mwasega mureke ubushoreke. Nanjye banyita Rutazunguzwa, ya ndi umuhiga, c'est comme ça. Murakoze cyane. Rero guys, murabonye abantu turi kumwe nabo, murabona abantu baza kurya imyunyu n'abasigwa amafu, bose mwababonye hano. Ese muremera ko muza Ariko kubisiga? Ndabarisha amafu ba. Ariko turakurisha umunyu wacu. Ninde? Jewe? Aya nje sinjya, nje sinara ntsindwa mwana. Guys, Nta nimuze kibazo mubane cy'intsinzi. natwe, turebe ko turebe abatsindwa, turebe abantu batari sharp, batabasha gusubiza ikibazo mu masegonda 10. Ariko ndakeka benshi hano bose bari sharp. Mwese mbifuriza kutarya amafu n'imyunyu. Twagiye. Rero bagiye kutubaza, azoza ahitamo umuntu agiye kubaza, hanyuma mu masegonda 10 n'aba atarasubiza, ababigiriyemo ahitamo igihano kimwe: niba tumusiga amafu, niba arya umunyu, ni amahitamo ye. Niba ashaka gutumba amatama kubera umunyu, ni sawa. Niba ashaka nabwo gusa n'uwafashe diporome y'iwacu Kongo, nabyo ni sawa. Rero tubahaye ikaze. Umunyu ni wa Rutazunguza. Umunyu wanje nta kibazo. Kandi N'ubundi wose n'ubundi urawumara. Sinari kuja ku mafu ngewe, njye ni ku munyu. Nitsindwa ko ntabwo ntsindwa. Nta kibazo, reka tubyizere ko udatsinda. Naguteguriye ko. Aha, mbabaze akabazo ka mbere cyangwa babanze bababaze? Abanza tubaze, nta kibazo, kandi Okay. uhite mwubahe. Jewe ngiye guhitamo umuntu mbaza, ni Happy. Ndabizi, nari mbizi. Hari urwango ruri hagati yanjye nawe, uvuze ngo hari ubizi. Uza rusa nkawe ruhaba. Ruseka ruhaba sa ntari uzyihanganire. Ikibazo cyanjye kiragira gutya: uri hano hano Kenya, sibyo? Mm. Hari indege iri hano Kenya igiye gutwara famille. Iyo famille irimo umugabo n'umugore n'abana babiri, ko baraje bose Kampala, kandi bose bazi gutwara iki? Iyo ndege. Bafite indege imwe. Iyo ndege itwara ibiro 100. Uwo mugabo afite ibiro 100, umugore akagira ibiro 100, abana bakagira 50, undi 50. Kuvuga ngo bose bagende bagere Kampala bose muri ya ndege iba ariyo ibatwara bageze Kampala, babikora gute kuvuga ngo bose bisange Kampala? Kandi bafite ibiro birenze. Ntibabyumvishe? Subiramo. Subiremo. Ibiro 300. Navuze ngo ibiro 300. Kandi Umugore biri ni ngombwa 100, ko bose umugabo ni bajyana gutya. Reba hano. Indege ipima 100. Sinzi nimba bo batwara bose, nimba botwara bamwe bamwe, sinzi uko byagenda, gusa bose bisangiye Kampala, kandi ukuntu nakikorohereza. Abana ni babiri. Navuze batatu. Yavuze. Ndi kukubaza, man. Navuze babiri. Kandi ngo buri mwana afite ibiro 55. Kandi indege yemerewe gutwara Ibiro 100. Kandi Tugiye nyina kubara. afite 100, na se afite 100. Urumva byose bibaye ibiro 300. Twojana kurumva. Tugiye kubara, tugiye kuguheza wowe umunota. Reka wowe tuguhe umunota. Oya. Aha. Si n'umunota wose. Wowe utwara uwo, batwara inshuro zitatu. Utwara isukwa ukwiwe kubera afite ibiro 100, ugatwara na nyina ukwiwe kubera afite ibiro 100, n'abana bombi ukabatwara icyarimwe. Mbwira nyine uburyo bogenda. Uburyo bogenda. Umunota, ngira ngo kuribara umunota ba cameraman muri kubara. Ba cameraman. Uburyo bogenda, bagenda gutandukanye Nyine mu gute? ndege zitandukanye. Gute mu ndege zitandukanye? Ni indege imwe igomba kubatwara bose. Sinzi pe, ngaho nawe Ko bimbwire rero. biragenda. Bimbwire rero. Banza usubize. Nananiwe. Wananiwe? Nuko njyewe bagenda gutandukanye inshuro zitatu. Banza unsubize. Ntabwo ngusubiza kutarareba. Arabanza Urabanza ujya ifu. Igisubizo dushobora guhitamo kukirekera abafana bakagisubiza, kuko ni nabyo. Igisubizo? Uragisubiza. Okay. Donc quand même Comme ça. reka maze muri shifu, ni nako yayikunze. Una mama tsindamo ayo mabinga yawe, reka gushinyika ntabwo bishimishije rubamba. Nagushizemo gakeya. Nawe banza ugisubize. Mbega kubegwa we! Kameka. Akirama si wayishimye se? Rekera, rekera. Nanjye ndakubaza rutazuba. Nabanza gisubize, ntaragisubiza. Taragisubiza kuri konja. Noneho ubu mu wundi mwanya ntiwongera, ndayikunda nije uri gushira wabishizeho ubemereza. Narangiza asubize. Ntabwo tu Dore hano aho icyo kibazo kimeze, urumva abana babiri baragenda bagere Kampala. Nibagera Kampala, umwe azane ya ndege ayiheze isi, isi ayitwara agere Kampala, ayiheze ujya wasigaye Kampala, ayigarure. Urumva atwara ujya mugenzi wiwe hano, nyina aba agisiga. Banza witonde nyoko. Abatware basubire bagere iriya, nibagera iriya asubire asige yumwe, azane ya ndege, nageze hano nyina ayitware, nagera iriya nyina. Ubwo baraba babaye batatu iriya, nyina na se n'umwana. Wa mwana kandi agarure ya ndege, aza afata uno mugenzi wiwe, birangiye. Umuhezi Mike mbaze nanjye rutazungu. Reka. Bashaka kumbaza. Mubaze. Uramuheza amasegonda 10. Ni amasegonda. Naguhaye umunota. Ah, njyewe byari bigoye, man. Sawa sawa. Kurumva. Munyurwe. Ngiye Ikibazo je munyurwe n'umwanzi wanje, munyurwe tamfumuwe. Nawe uri umwanzi wiwe. Tamfumuwe. Ibyo wankoreye. Jezo nshimisha kugushiraho ituze, kuguha igihano, ariko wowe ugiye kutimfurampa igikuru. Oya, tega ibiri. Mbwira muri ayo masegonda indirimbo irimo abera. Abera. Abera mu ijuru intama. Tibaho. Abera. Ntirashira se? Ah, ah. Amasegonda ntirashira. Abera, abera jya yitubwire, yitubwire, yembwire. Abera. Abera tuzagaruka umunsi umwe tujye Irahaba. mu ijuru. Uwo munyu wacu, uwo munyu wacu to to to. Ntudaheganye cyane. Oya oya, munyu, uwo munyu sinawuze ndikase ndikase. Mumbabarire, yampanye nanjye ndamuhana bitewe n'ukuntu ndi kubyumva. Abera, abera. Ushaka umunyu? Ushaka umunyu cyangwa urahitamo kimwe? Umunyu ako gaki munyu tudaga kigifu nawe, tudaga kigifu yema akayiko k'umunyu yemwe. Oya, gira impuhwe nawe. Oya. Oya, nakarye kubera atazaja gusenga. Sawa, kubera ko yanze amafu Nakarye. Munyu. Abandi biga indirimbo ari Utawutira, utawutira. Urabwiye ko babone kutubaza ikintu ntakucira cyangwa wemera amafu. Ngo by'indege. Emera yewe wibumbye. Reka tubaze Cecile sasa, ubundi amasomo wize tuyamenye. Ntucire amafu. Oya, ntaza gushiraho amafu. Namire biraryoshye, yari yarya imboga zizira umunyu. Ahubwo si. Ceci. Papa afitemo ubugome. Washyize amasegonda ahangaha nakubembereza amasegonda 10. Ceci, ndagira ngo nkubaze, ntiwize? Iyi darapo ni ikihe gihugu? Amasegonda ageze he? Nimwereke n'abantu ino darapo bavuge niba ari iyahe batarebye. Iyi darapo ni iyahe? Iyo wahise yunama. Amasegonda yarangiye. Mani, ibyo bibazo ariko biragoye. Nibyo buhe buzima? Gusa n'ibibazo byo mu buzima. Mushireho ifu, mushireho ifu. Iyi ntuze uza kuyishyira kuri thumbnail nabo bayizi. Hari abantu bayizi, hari n'abatuye muri ico gihugu. Abo nibo babimenya. Reka nze nyirebe, reka nze nyirebe. Nawe ndakubaza. Mana we. Isiga Oya, ifu, isiga ifu, isiga Ah, ifu. reka tayimusiga. Eh? Siyashizemo umutwe neza isa. Mani, Cecile we nyigaga nanjye niko bihagaze. Jolie. Umunyu gukariha. Ukuri nta n'ukuri kongeraga gushira. Shiraho amasegonda hano agiye kumushira amazi. Iyi darapo, none kubaza ibi, nkubaze ngo witwa nde, nkubaze ngo witwa nde, kandi nkiri kubaza, Jolie, iyi darapo ni mu kihe gihugu? Oya, Duhindurire iki kibazo kandi mutaragikora. Aya, reka nkwereke. Werope. Reba. Oya, umunyu. Siga Jolie ifu. Oya, reka nkwereke, reka nkwereke. Nabanza areke kumusiga, nabanza areke kumusiga. Ntabwo ikibazo cy'umuntu umwe, ibibazo Okay, navuga iyi, navuga iyi. Reba, kwanza icya mbere tuve ku z'amadarapo. Nimba idarapo ryabaye igihugu, tuzane ikindi. Okay, nambwira ibihugu bitanu bitangira na pa. Pa. Palestine. Pamela. Ah, Pamela ni umukobwa. Mureke guseka. Ni ikihe gishimishije? Ehe, njyewe nshaka kubaza Jolie. Muri Bibiliya ninde wihakanye Yesu? Ko nta kabazo ubaza umuntu. Ninde ntacyazi. Amasegonda ageze. Jolie. No, mureke tumwongere, mureke tumwongere amasegonda, mureke tumwongere andi masegonda 10. Oya, oya, oya. Mureke tumwongere andi 10 yemwe ba, kubera ko koroshe, mureke tumwongere andi 10, andi 10. Yavuze ngo kagiye, yavuze ngo kagiye, andi 10 yemwe ba. Ese none mwese murambaza? Oya, nako kamwe niyo babasha. Umuntu wihakanye Yesu muri Bibiliya yitwa nde? Murinde, murinde Yuzuye we. Unama neza. Oya, ni pasiteri. Oya, mureke gufata mu Ko agiye kwiguma. Oya, ibya seti mubizane, ibya seti mubizane, ibya seti mubizane. Kumfata Nyine ntabwo uri kwibembereza. Banza witonde, happy, banza witonde. Iyo ni imvura uri kumushiraho. Mureke nishiraho njyenyine mwana. Ah, waje wenyine wakwandurije umupira. Sawa, undi ntabazi. Cyangwa umupenzi ushaka ko mbaza. Nanjye ndakubaza Cecile. Reka nanjye mbaze, ni njye utarabaza. Cecile niwe mugore muntu. Oya, ndarabaza. Mureke shora abaze tarabaza. Ibintu byoroshye. Ndabaza Cecile, Cecile. Cecile, Erekera hano. tubaze. Ah, Reka reka njye reka mubaze. munyurwe abaze. Cecile, ufite aba ex bangahe? Ubu wakoze ubukwe ufite umugabo, uwo ufite aba ex bangahe? Batatu. Gusa. Inde nande? Bavuge. Ah, Oya. Oya, si ngombwa kubavuga. oh, Ni batatu njye mvugishije ukuri. bonyine. Bonyine. Ikibazo si sawa. Ifu ya none ndayikwebye. Cecile, erekera hano. Kwanza icyo si ikibazo Ah, munyurwe, Cecile, icyo si ikibazo cy'ifu. Cecile, narebe hano. Ufite amavera angahe kuri kariya kanuzi? Ari hejuru gusa. Apana munsi. Ari hejuru gusa. Ari hejuru gusa. Mugi muri kubara. Aya wewe turebe hariya tubwire. Amasegonda angahe? Amasegonda ageze? Hari hariho amaveri 12. Hejuru. Amasegonda ya 13. Arababeraga. 13 yashize, yashize, yashize amasegonda. Niyo. Amasegonda yashize. Mwakuyeho rimwe, ariko Oya. 13. Reka twabashije ahari twe. Reka njye mubaze ikindi kibazo. Inde. Ah, tubaze tutaramuhana. Oya, mwihorere icyo. Twasubire tubaze tumuhane. Mwakoze kuba muretse ubwo yari. Umunyu nariye maye. Umbaze. Gishire no mu jisho, gishire no mu jisho. Iyo mikoro. Nawe mureke Jora mbaze. Sawa, hambaza. Okay. Ati, reka Jora ntugiye kubaza. Mbaze Munyugu. Munyugu. Mubaza amasaha yagiyemo hano. Oh, Ayo sorry, ngayo. sorry, sorry. Oya, icyo kibazo ntawo kimenya, ntawo kimenya. Mubaze mu bibazo, ibibazo byinshi. Ufite boyfriend? Boyfriend. Yani umukunzi. Navuga itariki bakundaniye. Nibyo nari ngiye Ntabwo kubaza. yotubisha. Aho yo ariko turareba muri Mwe ko murabaza utubazo. Reka mbaze Munyugu, reka mbaze Munyugu aka kabiri. Navuga. Mureke mbaze Munyugu. Oya. Yagize. Oya. Oya. Icyo kibazo yobesha, yobesha. Wari uhari se? Muri Yobesha. chat. Oya, kandi gusubiza gutya. Chatse WhatsApp telefone. Ndabeshwaga. Oya, aho yobesha. Reka nje reka mbereka kandi kibazo mbaze. Reka maze Inshuti yanjye. Munyugu. Reka mbaze. Munyugu. Batsinda gute umugore mu Kinyamurenge? Umugore. Shira amasegonda. Ha. Umuhete. Wa, yatsinze, yatsinze. Umuhete n'umuhete. Afite ikiganza gikomeye we. Mwenge ndabibaza ibyo bibazo rero. Sawa, ngahe bazi. Inkoni bayitsinda gute? Mubaze ngo ese inkoni bayitsinda gute mu Kinyarwanda? Apana, je turarurira ibibazo je ntabwo. Baza uwo ushaka ara, baza uwo ushaka. Ashaka gukoresha imvugo. Baza uwo ushaka. Gamuka muka. Utazungu. Batwinyitsemo mu ifu niko naje nini kabi. Umbwire, kandi nutambwira ni wowe bigiriyeho ingaruka. Ayiwe. Girlfriend wawe atuye mu kihe gihugu? Icyo sinkivuga. Kazungu. Yo yo. Tubwire umujyi mukuru wa Senegal. Umarira iki? Ah, nyoko ya nyoko, reka reka, oya ma. Umunyu. Baza oya. Umunyu. Umunyu. Jesse ndikwiye. Ariko mubaze cyane cyane ibintu byo muri Congo. Ibintu byo muri Muri Congo se niho twabaye gusa turi muri Kenya. Senegal iratumarira iki? Oya. Rutazungu. Mureke tubazanye. Uganda igira province zingahe? Mureke tubazanye. Uganda iratumarira iki? Mureke tubazanye ibintu by'iwacu, sibyo? Tubazanye ibintu bya Congo. Nta kibazo, reka mubaze. Mureke tubazanye ibintu bya Reka Congo. mubaze. Reka mubaze. Tubazanye ibintu bya Reka banza ajye umunyu kubera yatangiye. Oya, oya, oya. Watsinzwe. Agiye kumbaza. Watsinzwe. Agiye kumbaza, agiye kumbaza. Mbasa fa basa. Rutazungu. Ndakumva. Inyanja nini. Pariki nini muri Congo yitwa gute? Parike. Uy, Ndayizi. Ndayizi. Tuza. Ubu nyine. Ijoro. Ndakubaza umujyi wa Pakistan. Perezida wa Burkina Faso ninde? Perezida wa Burkina Faso. Jori, perezida w'Ubuganda ninde? Perezida w'Ubugande ninde? Jori, perezida w'Ubugande ninde? Amasegonda yarangiye. Perezida w'Ubugande ninde? Musharinga ku kamikoro soko. Perezida w'Ubugande. Mugasharinga. Yarenze amasegonda, yarenze. Perezida w'Ubugande ntawe uzi. Mumunyu, mumunyu. Oya, amasegonda yarenze. Mwese amasegonda 10 sha. Yarenze. Reka turebe hari. Yamwongeranye. Ako kimufitanye n'umutima. Oya, wewe wewe perezida w'Ubugande. Museveni. Turagishije rero. Turakigushyize. Amazina abiri yo mu Rwanda jo. Amazina abiri. Amazina- Kagame. Reka mubaze. Oya, reka mbaze Munyu. Munyu. Ni Traore. Oya, ntabwo Ya. Oya, reka tubaze, reka mbaze Cecile. Ceci, twakubajije ibibazo bingahe kuva dutangiye? Shira amasegonda bivuge. Icyambere mwambaje umwaka wo byatara. Irya kabiri murambaza ngo Amasegonda bari umunani. Mwifu. Wese icyo kiragoye nacyo. Ikintu cyabereye aha. Hano abanyambye. Munyugwe. Mukoresha iyo mikoro niri. Munyu. Ikibazo cya mbere twabajije Jolie ni iki? Aha, ni wamubajije mbere. Cya mbere. Ya. Nayivuze. Togo. Yo muri Togo. None. Utarikwa neza ukamenya gutsindwa gusa. Kubaza hafi ikindi kibazo. Kuko ndabona kubangukiza itaramutse. Ndabona agomba kongera guhinga. Ngiye kukubaza ikibazo. Ariko na kameramani nawe turakubaza. Jet. Ikibazo ni batajya bakuboba. Okay, ubundi ndagaruka. Kandi ndakubaza ibijyanye. Dukuru we ntayakugiye. Reka amahirwe, reka amahirwe. Ariko tujye tumenya. Ijoro ameze nk'uwambaye mask. Mutege iyo mikoro. Uri imbere yangu. Masa cyane. Kirara mu bidegu. Kirirwa mu bidegu. Oya, ni ibya ruguru. Itonde igikuru. Kimasa cyane. Kirara mu bidegu. Kikirirwa karinda. Kimasa cyane. Kimasa cyane. Oya, wese. Nani, ibyo se ni ibikuru uri gusubiriza ikimana. Amasegonda yaragiye. Kimasa cyane. Okay, reka mvuge iwacu. Kirirwa mu gitasha, kigataha mu bitaro. Amasegonda angahe? Ntabwo kizagikanga. Si ikimasa. Arabitsinda amasegonda aratarashira. Hano ndabarebye batewe. Urarize zine. Jolie, ubaze ikibazo. Ejo mbaze Jolie ikibazo. Ah, reka mbaze bano bibasiranye. Jolie, ninde wakwiye Kongo mu bukoroni? Muhimu none. Oya, ntabwo njye nakuriye, ntabwo mbaze ikintu. Nose ntiwize? Wakuriye he? Nakuriye mu Rwanda. Ninde wakwiye u Rwanda mu bukoroni? Rimwe Isa n'igihe. Uri kubara mubwiye uri kubara ariko. Amasegonda yarangiye. Amasegonda Ngo ninde ngo Amasegonda abaye. Witonde, witonde noneho hagati. Reka nze mbabwire. Uvuze ngo wakoreye. Witonde nyine, banza ureke. Ese reka mbaze akabazo, reka mbaze akabazo kamwe. Ariko Ko Jori bari kuja kukugira amarwa, Jori afite akavuyo, afite akavuyo ko bajya kugushyiraho akantu. Karaje iki kandi ari wowe. Oya, nuko muhita mufata gutya. None se Mugakundana wewe. Nuko mama. Nuko nyine. Nuko babikoze. Umva hano hari ikibazo wari ubajije Jori wakuye Kongo mu bukoroni, tugusubije atazunguza. Mobutu Sese Seko. Patrice Emery Lumumba. Amasegonda icyarangiye muri Patrice Lumumba. Azavuga ngo Ariko ndababaza. Emery Patrice Lumumba. Mbabarira ndashira. Cya Kongo. Utazungu. Cya Kongo. Icyo ushaka ni Ndakubaza muri Kongo. Utazungu. Ye ndabishi shiramo inshuti man, turi inshuti, turi inshuti, turi inshuti twembi man. Utazungu ikubwiye itariki. Kitariki se ninde uja kumenya? Sinzi niba navutseho. Icyo kibazo ndacyanze utarakibaza. Sawa, reka mbiri. Ndacyanze utarakibaza. Oya, ari uwo muri Nta kugira gitsinze. ikibazo hano. Ndacyanze utarakibaza. Oya, napanga ukibari. Ndacyanze. Ndacyanze. Reka mbaze ikindi. Oya, ndarishimye. Utazungu. Iyo miyaga turayazi. Turakundana. Tanganyika ibirometero bingahe? Amajepfo, amajepfo gutya, profondeur. Shiraho amasegonda. Profondeur, apana gutya. Muri pro. 150. Reka guseka shati, bishimishe kuba ngiye kurya umunyu. Ni kwerera se. Ibishimishe kuba ngiye kurya umunyu. Ni kwerera se. Ariko umunyu cyangwa ifu. Kandi ntahaguruka neza, ntahaguruka. Yamenyereye noneho. Ntahaguruka. Nakugabanyirije noneho nanjye nagize. Ntabwo ugabanye kuri uwo, noneho nakugabanyirije. Si ukuryoha. Reka mbaze, reka mbaze. Utazungu, acha mchezo basi. Umva, reka mbaze. Ukoresha kuri. Afesha. Ese umuntu yakomeza akaguma gutya? Je nshaka ko mubariza nkamushyira mu nzu ya nyayo. Iwe. Ibirometero bingahe? 2 345 000. Oya, iyo ni Nibyo. superficie ya Kongo. Oya. Iyo ni superficie ya Kongo, niyo 2 345 000. Ni Tanganyika mu majyaruguru. Mbese ingana na superficie ya Kongo. Ahubwo Lake Kivu niyo batazi amajyaruguru Niyo yayo. niyo ndende kurusha Tanganyika. Lake Kivu. Tanganyika ipima 2 345 000. Ngambwira, mbwira. Ni uwuhe musozi muremure mu isi yose? Ni uwuhe musozi muremure? Wabajije. Bawita gute? Jori. Mana we. Rwenzori. Segonda eshatu. Rwenzori, Rwenzori. Ayiwe, Rwenzori mawe. Rwenzori. Icyo cyo kutavuga. Twasiga mu kintu. No, angara amasegonda. Ako nibyo wari ugiye kuvuga. Amasegonda. Yarenze yabaye. Umushyira ifu. Mureke noneho, ntabwo ari ukuvuga ngo reka mbanze nishiremo njyenyine, mureke. Oya, wenyine gute? Wenyine se niwe. Uri we niwe Niwe watsinzwe. wakibajije. Watsinzwe uri hehe? Yeme, tugiye kugira ikibazo kimwe kimwe buri wese abaza umuntu, hanyuma dusoze. Mwabimpaye nkabivuga. Oya, reka twenyine tubazanye wowe wahaguye. Ngaho dutange utazungu baza Happy, Happy abaze Jori, Jori abaze njyewe, njyewe mbaze wewe, turangize. Sinzongera. Ndakubaza. Mwagiye gute? Ni uwuhe musozi muri East Africa muremure? Cyangwa se muri Uri kubara? Africa? Cyangwa se muri Africa? No, iminota iri kugenda. Ya. 10 zigiye kugera. 10 zigiye. Reka njye. Turi kunogera. Icaraho utayigufatanyije. Niba ariko ari inzobe byari. Turi kumufata. Twagowe ni ukuri. Yajyaga. Cyane bamushaka. Sawa, ngaho baza Joro. Akazi umugongera mfashe. Mubaze. Mubaze. Ahita umubaza. Tuzi uwo muri kumwe gusa. Akeneye kukubaza nawe akaba akubaza. Ndakubaza. Oya, Oya, ibyo ngibyo mugiye Oya, yambaje nanjye mubaze uyu nawe abaze uyu nawe babazanye bose. Sawa, icyo turacyemeye. Icyo kiremewe. Fata akantu. Ureba ufite amakuru. Cyarakaye we. Rero agiye kumbaza icya shitani. Rutazungu. Muri sixième, muri gatandatu segonderi bakora ibizamini bingahe bya leta? Kimwe. Iki? Examen d'État. Wabaze Mugi, uri kubara amasegonda? Hari ikindi? Mugi. Ntabwo ari kimwe. Ah, ayiwe. Tuza ni kimwe. Examen de Amasegonda ari kugenda. Mama nanjye ndakizi kimwe. Oya. Bitatu. Bitatu. Ibihe, ntabivuga ibihe, basoreka bivuga ibihe. Yashize. Ngahe. Bongeye batatu. Noneho nta gucira, dore aho yaciriwe. Mukubita Nta akanwa. gucira. Nta gucira. Ndagusubiramo. Nta gucira. Utazungu nta gucira. Ntago Pamira. Aha. Ndagucira nk'ibirimo. Wowe ujya ukakumira. Ukakumira. Ngani mubazanye hano. Cyo, kubaze. Noneho nutsindwa. Perezida wa Kenya yitwa gute? Uhuru Kenyatta. Amasegonda yanashize. Ruto, Ruto. Avuga abiri, vuga amazina abiri, wari wavuze ngo Uhuru Kenyatta, vuga noneho. Vuga abiri. Ah, watsindiwe rero. Nari ngwaye icyoroshye, kandi mbaza nawe. Mbaza. Abaze nawe umukorera. Mbaza nawe ukorera ubugome bw'umuntu nanjye ntazi. Oya, don't ibirimo. Gerageza ikifuko. Noneho bateshe se basubira kubasanga. Ngani mubazanye Mbaza. Mbaza. Ewe, jye sinari sinzi umuhameze ngo mbaze Icyo si y'ibiri. ikibazo. Okay. Ibyo byo bitatu bisobanura. Oya, oya. Ariko ngiye kubimenya Aramubaza bisobanura. Sibyo?